Oya, jyewe ahubwo nabanje Sindabyumva. Nabanje kubikemanga. Njye sindabyumva rwose. Urumva, nabanje kubikemanga, ndavuga ese Ay, koko ay, ay, ay. nibaza ikibazo gikomeye cyane. Ese koko Fall Ngagne arahubutse cyangwa ni ibintu yatekereje? Ariko rero iragambanirwa. Ndabihera videwo ndetse n'amashusho akomeye cyane yabashe kuba acaracara. Za nibyo bimenyetso Ibi kabisa. bintu ndakeka ndi umwe mu bantu ba mbere babivuze hano. Ay, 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 ay. Nk'uko mubizi, ni kuri Mu Bicu Empire. Niba ari ubwa mbere wahagera cyangwa ari ubwa kabiri, komeza kugenda dukora kuri Utazi subscribe. koga Ngiye burera kubahereza we. sasa icyo nakita ibimenyetso. Yeah, nibyo nshaka. Ushaka? Ibimenyetso nibyo bashaka. Video Video. ngiye kunguhereza sasa. Ay, ay, Uwitwa Fall Ngagne, nyuma yo kugaragaza yuko adashaka cyangwa se atishimiye kuba mu ikipe ya Rayon Sports, Adakunze, kuko bigaragaza nta adakunze. kundi, nyuma y'uko byamenyekanye yuko yakize ariko akanga kugaruka mu myitozo, yanagarukamo agahita yisubirira iwabo. Yagiye iwabo Naje kabisa. kwibaza niba Bagiye koko Fall kwivuza. Ngagne yaba afashe umwanzuro ahubutse. Birababaje. Baza kureba akavidewo gatoya gusa turimo tunumva akadocumentaire k'amakuru akomeye cyane y'ibanga yaje kubatuma Fall Ngagne size ngizi ikipe ya APR. Nabonye Rayon Sport, nabonye bayiciriye n'umugani ukomeye, bayiciriye Birababaje. uvuga ngo ukurusha imbwa agutwara inyama, cyangwa se Ukurusha inyama agutwara imbwa wowe. Agutwara inkoko. Ukurusha imbwa gutwara inyama. Reka tubanze tumve tunarebe ako kavidewo gatoya. Ukurusha imbwa turahita akagutwara inyama. tugaruka tureba. Yes, reka nangire mbasuza, mbifuriza kugira ibihe byiza nagarukira umugengo, bakunzi ba Mu Bicu Empire. Reka tugaruke kuri iyo operasiyo ikomeye cyane y'uwitwa Fall Ngagne wamaze kuba yerura yuko yamaze kubahuza n'ikipe ya APR. Nibyo ngiye kubanza nkubwira nyuma yo kuza kugaragara yuko afite imvune ya ACL, cyangwa se imvune ikomeye ya anterior cruciate ligament yo mu ivi. Byaza kurangira yanze kwemera neza ko yakizaza kwisubirira iwabo. Kugeza n'ubu ngubu baramuhamagaye yanze kuza. Amakuru ahari ni uko kuri derby Fall Ngagne aribwo azaba akandagira i Kigali, kandi ko ikipe ya APR ibiganiro bigeze kure. Reka twumve bamwe mu basesenguzi bakomeye cyane hano mu Rwanda icyo bari bamuvuzeho gatoya, tuhise tugaruka twumve ese koko uyu Fall Ngagne amakuru ahari y'ubwite ye nyayo n'ayahe. Reka tubyumve gato nabyo, tuhise tugaruka. Message rero ku bijyanye no kujya muri APR, njye mfite amakuru mfite kuva saison ishize ko APR FC yifuza rwose bikomeye Fall Ngagne kumusinyisha. Ayo ni amakuru rwose njye navuze mpagaze. Kuko umukinnyi mwiza muri Rayon Si ubwa mbere. Yashoje APR. APR irabizi neza, irabizi ko irusha Rayon Sport ubushobozi. Urumva, irabizi ko umukinnyi yashaka muri Rayon yamubona mu buryo buyoroheye mu gihe adafite amasezerano. Irabizi neza ko Fall Ngagne asigaje amezi 6 ku masezerano afitanye na Rayon. So Fall Ngagne, uretse iriya mvune, tuvugije ukuri, yaguma kuri uriya muvuduko, nta mpamvu APR itari kumugura. APR yaguze Bogota, APR yaguze Jano, APR yaguze abakinnyi benshi ikuye muri Rayon Sport. Bagiye guhura n'uwitwa Dogiteri Bukara wabaze Fall Ngagne. Bukara. Bukara. Niwe mudogiteri wa mbere mu kubaga hano mu Rwanda amagufwa n'ibiki, arazwi cyane. Ariko mu gihe mwumva operasiyo nk'izi, mukore subscribe. Urumva. Yes, mbere ko dukomeza operasiyo ya Fall Ngagne, yuko bamuprojegise ivi rye bagasanga nta kibazo rifite, bakaza kumwemerera kuba yasubira mu kibuga agakina umupira nk'ibisanzwe, yamara kugera mu kibuga akaza kuvuga yuko we arimo aribwa, hanyuma akaza gusaba uruhushya rujya iwabo mu gihugu aturukamo, none akaba yaranze kugaruka. Amakuru ahari ni uko yaba size ngizi igihe cyari kibaye kinini cyane yifuzwa n'ikipe ya APR, ariko ibonye noneho aho imenera kubera yuko ikipe ya Rayon Sports yamaze kubigura abakinnyi benshi cyane. Fall Ngagne ashobora kuzisanga yabuze n'umwanya, dore ko yamaze kuba igura umwataka wo bita Joachim Vinu ukomeye cyane. Nabonye ari umwataka w'umuhanga cyane, ufite utumaninyeri twinshi cyane, kandi nabonye afite n'imibare myiza. Abo bita ba Kitoko Rikao Pizarro, abo bose ni abakinnyi bakomeye kandi beza bamaze kuba bahasesekara. Ibi ngibi bizaza kuba bigora uwitwa Fall Ngagne, kubera yuko ntabwo nemeza neza yuko bizamuhira kuba yaguma. Guceremba cyangwa se kugenza gutya ikipe ya Rayon Sports. Rero ukurusha inyama agutwara imbwa, kandi ukurusha ibigori agutwara inkoko, nk'uko muje kubibona, nk'uko ukurusha amafaranga rwose agutwara umukobwa n'urucabana. Rero ikipe ya Rayon Sports size ngizi ikaba itamurambirijeho, nayo ntabwo irambirije kuri Fall Ngagne, kubera yuko amakuru ahari abagenda abyivugira. So rero reka tuze kureba koko naza kuza kuri iyi derby, ko naza guhita yinjira mu ikipe ya APR nk'uko byaje kuba bitangazwa, ndetse ko n'amafaranga atari ikibazo mu ikipe ya APR, cyane cyane ko namwe mubizi, ndetse n'abantu benshi bagenda babigarukaho. Ni mu Bicu Empire. Niba ari ubwa mbere wahagera, subscribe nicyo cy'ingenzi, like ndetse na comment. Hanyuma umuntu bita Fall Ngagne we rwose, aba rero nibashake bamukarabe, kuko baranahamagaye n'umutoza mushyashya Bruno Ferry yarahamagaye, ndetse n'ubuyobozi bwa Rayon Sport, Murenzi Abdallah yarahamagaye, ariko uwitwa Fall Ngagne yanze kuza. Amakuru ahari nuko ashaka kunaniza ikipe ya Rayon Sport, hanyuma ikamwirukana, then agahita yinjira mu ikipe ya APR. Ni kuri Mu Bicu TV, kora subscribe na like. Reka duhure mu makuru agiye kuza ari kurushwa mu kanya, ntuze kujya kure yacu.